Nanjye mbashimira mwebwe mwese mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi. None tariki 3 Gashyantare turazirikana Umutagatifu Blaise, yabayeho mu mwaka wa 316. Ushobora guhita wibaza: ese Blaise yari muntu ki? Imibereho ya Mutagatifu Blaise yari iyihe? Ubwitagatifuze bwe ni ubuhe? N'abatindiye, reka mfate akaruhuko gato, ngaruke mu kaya turebera hamwe bimwe mu byaranze Mutagatifu Blaise. Muri kumwe na Dusenge Gilbert, naho mu kanya. Nk'uko nari mbibabwiye, none tariki 3 Gashyantare turazirikana Umutagatifu Blaise. Mutagatifu Blaise atwibutsa ko yabereye Kristo indahemuka, akemera kubabazwa no gutotezwa, ariko ntacogore na gato. Yavukiye muri Turikiya, aba ari naho yigira amashuri y'ubuvuzi. Yari umuhanga cyane mu buvuzi kandi akaba umukristo w'indahemuka. Ukwitangira abarwayi no kwitagatifuza kwe byatumye abantu bamukunda kandi bakamwubaha. Nibwo ndetse abakristo ubwabo baje kuza kumutora ngo ababere umwepiskopi. Nuko Blaise aba atyo umwepiskopi w'i Sebasti muri Arumeniya. Haciye iminsi abanzi ba Kiliziya batangira gutoteza abakristo bayobowe n'umukuru w'intara zategekwaga n'Abaromani. Blaise ava iwe ajya kwibera mu ishyamba, akaba ariho yaturukaga bwihishwa aje kwigisha abakristo. Yakundaga kwirarira mu isenga hamwe n'inyamaswa, nyamara kubera ububasha bw'Imana zikamukunda ntizimwakure. Abasirikare bari bagiye guhiga babonye ukuntu abana n'inyamaswa barumirwa. Bahise bamufata maze bamushyikiriza ubutegetsi bw'Abaromani. Nuko Mburamatare wangaga abakristo urunuka amutegeka guhakana ubukristo no gusenga ibigirwamana. Akibivuga, Blaise ntiyigera amusubiza, ahubwo aramuseka gusa. Nuko Mburamatare ategeka ko bamukubita cyane kugira ngo akunde ahakane ubukristo. Nyamara Blaise we ntiyatinya kumwerura ko nta kindi yagereranya n'Imana. Noneho umutegetsi arushaho kurakara, nibwo ategetse ko bamuzirika ku ifarashi ikamukurubana hasi inzira yose kugeza igihe apfiriye. Babonye ko adapfuye kandi yanze kuva ku izima, Mburamatare ategeka ko bamujugunya mu ruzi bamuziritse amaboko n'amaguru. Ariko mbere y'ibyo abasirikare babanza kumuca umutwe babona kumuroha. Igihe yari afunze bamuzaniye umwana wananiye abavuzi, iwe ry'ifi ryamuhagamye mu muhogo. Nuko Blaise amukiza amukoreyeho ikimenyetso cy'umusaraba gusa. Mutagatifu Blaise, udusabire. Mboneyeho no kwifuriza mwebwe mwese muzirikana Mutagatifu Blaise kugira umunsi mwiza. Namwe mwese bitwa ba Blaise, bifurije kugira umunsi mwiza w'abazina banyu batagatifu. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Ntawe ubutaha.